umwanya w'amakuru mu kinyarwanda kuri radiyo na televiziyo ubwiyunge nshuti bakunze mutoze amatwi radiyo na televiziyo ubwiyunge mwiriwe turi ku gatatu tariki ya mirongo itatu ugushyingo umwaka w'ibihumbi bibiri na makumyabiri na kabiri uyu akaba ari umwanya w'amakuru mu kinyarwanda mwategurikane mu mugiye kugezwaho nanjye mugwa arafiki aya makuru akaba agizwe n'izi ngingo zikurikira mu nama yabereye mu bwongereza yigaga ku ihohoterwa rishingiye ku gitsina mu gihe cy'intambara madamu wa perezida Felix kisekidi yashimangiye ko u rwanda rwateye igihugu cye nyuma y'uko perezida wa repubulika iharanira demokarasi ya kongo Felix kisekidi arubatsa uburozi ubufaransa bwifashishijwe mu kumenya inkomoko y'aya marozi mu mikino porutigare yabaye ikipe ya gatatu irenze amatsinda mu gikombe cy'isi nyuma yo gutsinda irigwe ibitego bibiri amakuru ku buryo burambuye mu nama yabereye mu bwongereza yigaga ku ihohoterwa rishingiye ku gitsina mu gihe cy'intambara umugore wa perezida wa congo Felix kisekidi yashimangiye ko u rwanda rwateye igihugu cye iyi nama yateguwe na guverinoma y'ubwongereza yatangiye kuwa makumyabiri n'umunani ugushyingo yitabirwa n'abayobozi batandukanye ubwo yafataga ijambo madame denise Kisekedi yavuze ko igihugu cye cyatewe n'umutwe witwaje intwaro ushyigikiwe n'u rwanda uwo mutwe ukaba uri inyuma y'imfu nyinshi z'abanyekongo denise akomeza agaragaza ko abagore n'abakobwa bari guhohoterwa mu gihugu cye bikaba biri gukorwa n'abari gushaka umutungo w'iki gihugu ati intambara y'akarengane yashojwe ku gihugu cyanjye, ikozwe n'umutwe w'iterabwoba ushingikiwe n'u rwanda denise yarangije asaba imiryango mpuzamahanga ko yakwita kuri iki kibazo kikabonerwa igisubizo nyuma y'uko perezida wa repubulika iharanira demokarasi ya kongo felix Kisekedi arokotse amarozi ubufaransa bwifashishijwe mu kumenya inkomoko y'aya marozi amakuru aturuka mu kinyamakuru cya politiko avuga ko ibahasha irimo uburozi yagejejwe ku biro bya perezida Kisekedi tariki ya cumi na kabiri ugushyingo bibiri na makumyabiri na kabiri umuyobozi w'ibi biro gahiran nkenyembo yarayifunguye mbere y'uko ayigeza ku mukuru w'igihugu amaze kuyifungura isohokamo umwuka wahise umuzengereza ajyanwa kwa muganga ikitaraganya kuva uwo munsi itsinda ry'abapolisi babahanga mu bya laboratwari byafashe iyo ibaruwa bajya kuyikorera isuzuma iki kinyamakuru cyahawe amakuru n'abo mu biro bya polisi ko abakozi bo muri laboratwari basanzemo ikinyabutabire cya ayiyoni cyaniwa gihagarika imyanya y'ubuhumekero kikaba gifite ububasha bwo kwica umuntu mu kanya gato iperereza rituruka mu biro bya polisi ryasanze iyi ibaruwa yaraturutse mu muryango mpuzamahanga w'abafaransa gusa izina ry'uwo muryango ntabwo rirajya ahagaragara umwe mu bagize guverinoma ya repubulika iharanira demokarasi ya kongo yatangaje ko ubufaransa bwifashishijwe mu gushaka amakuru kuri iki kibazo mu mikino porutigare yabaye ikipe ya gatatu irenze amatsinda mu gikombe cy'isi nyuma yo gutsindirirwe ibitego bibiri ikipe ya porutigare nayo yerekeje muri kimwe cya cumi na gatandatu cy'igikombe cy'isi itsinze ibitego bibiri ku busa mu mukino utari woroshye na gato uyu mukino wari hasi kubera imikinire iriho amakipe yombi ariko birangira porutigali ikatishije itike yerekeza muri kimwe cya cumi na gatandatu ku munota wa mirongo itanu na kane porutigali yabonye igitego ku mupira watewe na burino fernandeze hanyuma christian arasimbuka ashaka kuwutera umutwe ariko ntiyawukozaho umutwe wigira mu izamu porutigali yagerageje kwirwanaho nyuma yo gutsinda iki gitego kuko iri gwe yayisatiriye cyane bikomeye ubwo hari hongereweho iminota icyenda kuri mirongo cyenda polutigare yabonye penarite ubwo myugariro jose jimendez yagaruraga umupira n'ukuboko bikavamo penariti igitego cya kabiri kikaba kiranyoye gitsinzwe na fernandez ku munota wa gatatu w'inyongera polutigare yahise ibikipe ya gatatu ibonye tike yo kwerekeza muri kimwe cya cumi na gatandatu nyuma y'ubufaransa na brezil mwese abari bakurikiye radiyo na televiziyo ubwiyunge ntaha amakuru yacu tuyagarukirije reka tubibutse zimwe mu ngingo z'ingenzi zari ziyagize mu nama yabereye mu bwongereza yigaga ku ihohoterwa rishingiye ku gitsina mu gihe cy'intambara madamu wa perezida felix kisekedi yashimangiye ko u rwanda rwateye igihugu cye nyuma y'uko perezida wa repubulika iharanira demokarasi ya kongo felix kisekedi arokotse uburozi ubufaransa bwifashishijwe mu kumenya inkomoko y'aya marozi mu mikino polutigare yabaye ikipe ya gatatu irenze amatsinda mu gikombe cy'isi nyuma yo gutsinda irigwe ibitego bibiri mwese mwese mwarimuteze amatwi aya makuru kuri radiyo na televiziyo ubwiyunge turabashimiye mwari kumwe ntange mugwanye zarafiki naho ubutaha ayo yari amakuru mu kinyarwanda kuri radiyo na televiziyo ubwiyunge